Hari abantu basa nk'ababigize imikino nyine, urumva bimwe bavugaga, nta byo kwitaba ugataha. Abantu bariyamwe, barabwiwe. Jihad nawe ubwo arabizi, nanjye ubwanjye twize kuganira, ndamuga tugende gakeya, nta ibintu usigaye ukora ntabwo ari byo. Muzi amafoto nayo yigeze gusohoka ye ubwe. Icyo gihe yariyamwe, ahabwa amahirwe. Ibyo byose urumva ku ikubitiro ngira ngo uzi ko hari hafashwe uwitwa Ishimwe Patrick uzwi nka Pazo. Hakurikiraho Kalisa John uzwi nka Kejo, hazana Ishimwe Francois Xavier. Uyu nawe arafatwa. We rwose we yari afite n'umwihariko wo gushishikariza abantu ngo bagure ayo mafoto, abaca amafaranga. Ubu rero noneho iperereza ryagaragaje ko Uzabakiriho Sipiriyani, Jihad na Kwizera Nestor uzwi nka Papi Nesta nabo ko bafite uruhare rwo gukwirakwiza aya mashusho ya Yampano. Ntabwo wakumva ko uzahora ukora ibyaha ukihisha iyo ngiyo uri, ukaba wumva ko ufite ubudahangarwa. Ndakubwiza ukuri.